ndabizi hari umuntu ushobora kureba iki kiganiro akavuga ati mbeba y'inzungu none wapi yasaze kuba avuga ijambo y'Imana yambaye kuri iyi n'amatiku nicyo cyangwa nange namubwira ngo icyama agasara nkuko nange nasaze yego reka tongere duikaze uri kureba X large tugusuhuza twizera kandi kumeze neza cyane uri hose imigisha ya nyagasani ikomeze ikubeho cyangwa zikomeze kugereho ibyo ukora byose bikomeze bigende neza cyane Imana ibibemo ibihumugisha hanyuma kandi twizera ko gahunda zitandukanye uri hose zimeze neza uyu munsi urabibona imbere ya camera za X large turi kumwe n'umuhanzi akaba n'umukinnyi wa filme ariko buriya ku bantu batari bamuzi mu buryo bundi buriya ni numuvuga butumwa cyangwa se n'umuntu usize amavuta nubwo wenda ntabyo twari tuzi ariko dushobora kuba twenda tugiye kuba tumenya kuri umu ngubo yaduhamagaye mbeba y'inzungu aratubwira ati mfite ubutumwa bwihariye nshaka kugeza kubareba X large ariko nkabubagezaho mu buryo badasanzwe banziho bwa gikristo banzi muri filme banzi muri muzika n'ibindi nk'ibyo ngibyo mbeba ndumva nta bintu byinshi wenda nshaka kuvuga abantu batari bakuzi ni mbeba y'inzungu akaba anitwa hategekimana Jean Claude hategekimana Claude Claude bikaba bisobanuye mu gifaransa ngo harya ni kimuga simbuka utamenera amavuta ibyo reka tubikande next mbeba reka ngo uyikaze rero kuri X large hanyuma wenda mbere yuko wamugani ugifite amavuta tuite dutangira dukomeze tuganire ibintu bigende neza cyane murakoze cyane kubatanze nyine cyangwa se kubambonye bwa mbere nitwa Hategekimana Claude ariko mfite nyine amazina y'ubuhanzi mbeba y'inzungu optimistic peace intercontinental ballistic missile with nuclear head peace homme intègre homme responsable respecter revocat qui dort n'ayandi Imusi rero ndashima Imana ko nongeye kugaragara kuri Xrage TV. Mfite ubutumwa bukomeye cyane Imana yampaye ngomba kubaha. Nje nambaye nk'umuraperi kuko niyo ka musanzwe mu nzimo Imana ibahe umugisha. Reka tubanze dusenge mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikomeye, Imana igira neza, Imana ivuga bikabaye ategeka bigakomera, turagushimiye ko iyi saha duhumeka umwuka w'abazima rero aka nakanya k'ijambo ryawe kandi ijambo ryawe rirejejwe reka abagiye kurikurikirana ubaho umugisha kandi gukora n'ukwawe buri kintu cyose kiri bubere kuri izi kamera za X-Rage abari wowe ukiyobora bana natwe rero none n'iteka ryose amen ndaza kuza kugoraho gatoya byibura ufate nk'iminota nk'icumi cyane ukore ku kintu utubwire cyane cyane nk'umuntu uzimana cyane uri muri entertainment turakubona ukuntu wambaye usanzwe uririmba usanzwe ukora ibintu bijyanye n'amafilimi n'ibiki ariko ntabwo na muntu waruzi ko ushobora kuba ufite amavuta yo kuba wanagira gutya ugakora ikimeze nk'ivuga butumwa nasabaga ko wenda cyane cyane kuko twibanda ku rubyiruko kenshi na kenshi ari ibishuko byinshi hano hanze ari ibishuko byinshi hano hanze numvaga ko wenda wategura akantu gatoya cyane ariko cyane cyane cyajyanye no gukebura urubyiruko kugarukira Imana kuko bavuga ko iby'isi muri iki gihe biri kugenda byutwara technology n'ibiki byose bigatwara abantu ugasanga bari kugenda bava muri ya nzira y'Imana ugasanga ibigezweho byose biri gutuma abana batakijya mu nzu y'Imana ahubwo baba bari mu bintu byinshi ikindi kintu nanone numvaga nifuzaho gatoya wategura mu mitekerereze yawe cyane cyane kubyanye n'uyu na Gikristo ni ugutandukanya umuntu tureba n'ikimurimo kuko umuntu ashobora kureba ukuntu wambaye gutyo niyo tentire akavuga tuyu nguyu uyu nagari ibyo ari kuvuga nagari ijambo ry'Imana kuko buriya ntabwo tuzi ngo ijambo ry'Imana umuntu urivuga abayambaye gute urumva nuko ngo uvuga ijambo ry'Imana tumva ikimuvamo ariko ubu ngubu ndabiza abantu benshi bari bukujajinge bagendeye ku myambaro wambaye ubwo nimo nimvaga gurutu tuntu wagira tuntu ngatungaye ubivuga wena nibishaka nibirenze minuto 15 ni ibintu bibiri ubundi tuganire ku bindi dusoze mbo nkuko nabivuze ubundi umuhamagaro nigeze mvuga ndavuga ngo muri gihe mfite impano zirindwi ariko impano yo gukina filime ni impano wenda yo kuba naririmba cyangwa se mu buryo bwanjye nyine nka rapa
mu buryo bwanje izo ni impano nyine narinzi ko mfite kandi abantu bamaze kubona iyi rero nayo ni indi impano navuga Imana imurikiye mu gihe gishize igomba gukoreshwa nyine muri ubu buryo nkuko muri kumbona ni impano rero kandi impano nyine nta kiguzi utanga kugira ngo ubone iyo mpano cyo ni cya mbere jyewe ndibuka ko hari abantu nka babiri wenda umwe namuvuga jyewe nigeze mara igihe kinini cyo gusengera cyane cyane ni ndumva ari Revera Pasteur Antoine Rutayisire nafashe igihe cyo kugerageza byibura kumwumva no kwigana byibura uko yigisha biri uko mbese karakterize zimeze gerageza kumwigiraho ariko birananira birananira ndibuka ko uri gusenga usenga Imana ngo mvuga nti ariko mana wambabariye byibura Antoine Rutayisire akazahura akandambika ikiganza kubera ko uyisomye bibiliya ugenda ubona Mose yari afite Aroni ubundi babita aba role model bavuga ngo iki uwarebera icyitegererezo kiwe Yesu nawe yari afite intumwa 12 Eliya nawe yari afite Elisa Paulo yari afite Batimoteyo Timoteyo yagenda akaza Batito n'abandi abo bose wasangaga hari umuntu abantu bagenda bigiraho jyewe rero kamere yanjye ishobora kukwigiraho undi nakure ntarana kubona mu maso niyo mpamvu shima Imana yazanye nyine ibintu cyane cyane biri bigaragara cyane cyane mu buryo bw'amashusho ushobora kwigira kuba uri mu Rwanda kandi Reverend Pasteur Antoine Rutayisire arakubaka uburyo avuga yakora ijambo ry'Imana buragufasha cyane ni ukuvuga uravuga ngo wigeze no kwifuza ko akura nigeze kwifuza ko yandambika ibiganza hoya icyifuzo cyanjye ndacyagifite umushumba rwose akandambika ibiganza akansengera akavuga ati imbeba nyesheje umugisha kubera ko buriya icyo nemera cyo mu biganza by'abakozi b'Imana b'Imana iyo nimvuga Imana wumva Imana yaremye kiriya kirere se umwami wacu Yesu Kristo habamo imbaraga twebwe tutabonesha amaso izo mbaraga rero bamwe nemera ko zibaho kuko ndi umuntu nubwo wenda nta buhamya burebure navugira ahangaha ariko ndi umuntu wabashije kwegera byibura ikirere Imana irimo nkavuga nti iyi niyo mvuganye nayo atari umuntu nyongore yambwira ati mbeba y'inzu ngo kwa kunywe umukristo cyangwa suri mu mana yerekwa ikindi abantu bakunda kumbona nambaye gutya drip cyangwa se ndi mu buhanzi n'ibiki iri ni isezerano Imana yampaye 2004 2004 binyuze mu mukozi w'Imana wari wavuye icyangugu icyo gihe ntabwo ibintu bigendanye no gusenga gihe nari mbizi na twari ndibuka twari turi Butare uwo muntu Imana imwohereza mu bisi byahuye aho groupe y'abanyamasengesho ba mama bari bagiye gusenga arangije abwira mama aramubwira ngo mu bana bawe harimo umuhungu wa gatatu ufite inyinya mugufiya uyazaba umuhanzi azana kina filime mu gihugu cy'u Rwanda avuga n'ibindi nyine ntavugira ngo yaraguhanuri icyo gihe abibwira mama mama araza arabimbwira icyo gihe nigaga mu wa gatatu wa primaire mbo 2013 turi mu giterane hano ikinyinya umupasiteri aramagurutsa arambwira ngo wa musore we icyo gihe wumve ko nta nubwo nari mfite ahantu wo kuba nabaga muri kiriya gishanga cya 12 hari abari kubaka mu busitani hari niho nararaga hari umunyinya twararanagamo n'abandi n'abaferesiye n'abamunyeshyaka n'abandi na adresse twari dufite ntaho kuba nta kazi nta byo kurya twatahagamo aho ngaho ariko ndi ikinyinya muri icyo giterane umukozi w'Imana arambwira ati wa musore we Imana imbwiye ibintu bibiri icya mbere mbonye uri kuvuga ibisigo uri imbere y'abantu benshi ariko nkabona umeze nk'umuntu uri mu gitaramo uri kuririmba indirimbo zitwa amarap atese izo ndirimbo ujye uzandika ndamubwira ndazandika indirimbo ya mbere wayanditse ryari ndamubwira 2004 arampamagara arambwira ngo ngwino
tubwira amagambo gusa yimwe mu ndirimbo waba waranditse nibwo rero nahise mvuga aho ari muri 2004 yo 2013 2013 nibwo rero nahise mubwira iriya ndirimbo yanjye yitwa isi isi kubita wakowe kumanywa yihangu isi kuramenya umugabo akaba mapengo isi y'umukorogo kanyanga mu muhogo isi fata umusore kamuvuna umugongo isi cukurira umuzima atarana hagera isi cumbikiye abantu bifitiye imigera isi soroma hitabibye igasarura hitahinze isi aha marira y'impfubya shoka buri munsi asaba kawunga gahatwa igipfunsi turi mwisi ya rwona ahuye bagatoya ugapfa nk'igikona n'isi y'imiturirwa igoswe n'ibiturika n'isi y'impinja zuzuye agahinda zimwe muri toyi izindi muri rigori izindi muri puberi n'isi mira bazima bagenda ntibagaruke n'isi y'urukunguru kurana n'amasaka urukundo rwarashize ikibi cyarabyibushye abantu bari mu bushye nkabwira imana nti mana ndindi si nk'iyo n'isi icura umucuzi akabura yacira agacikira akanyarira ngo byibura adacumura urupfu ruti cacana ndaguceka urapfupfuye iby'ishuti biragwira umupfupfuye ni nk'ishara mu muriro mana yanjye unyihera ubuhungiro n'isi kubita agashyi uwaringagara igihembo cye kikaba indushyi ntukanyweshe imbegeti jya wirinda injereri wigirira icyizere nka Eric Senderi iyi si rati gitaba byumva bagahabuka ikirunga kikaruka amagorwa nkabimenya nimungire heka ibintu ari hatari nk'akanyoni kagurutse paka kuri gitari urumva ko merci ubu rero nguciye muri mu ijambo rya rap kuko warugize album yose waruyirangije aho ngaho ayo niyo magambo numva navugiye ku ruhimbi 2013 mu pastor arambwira ati imana yo mwijuru irambwiye ngo iguhaye nijambo uzabwira abantu ni imana nimara gusa nikuzamuye ntuzizamure ahubwo uzazamure ubutumwa bwawe all right mbeba usankurambika microphone hasi wenda ngobaza n'ikindi kibazo uri gukora iyo fanta kugira ngo ubanze ukubitemo akantu kitwa gasip babita gusipinga nuko ugotomereho gatoya kugira ngo aha aho ni sawa no no wenda bigenda uko nguko urumva ko ibintu bijyanye ni impamvu ufite ariko aho ngaho naguciye mu ijambo urumva akibimbwira cyo naritahiye tu nisubira muri cya gishanga cyanjye 2019 ejo bundi nibwo nagiye gusengera hano mu ituze garden kimironko habagamo itorero ryitwa ururembo rw'ijuru nka saa yine na cumi n'ingahe rwose umumama aturuka ku ruhimbi araza arambwira ati wa musore we mbonye imana hari ikintu ikoze arambwira ati umva ukuntu imana ivuganye nawe so yitwa gutyo ni nyoko yitwa gutya ni arambwira abcd ibyanjye arangije agiye gusoza aravuga ngo kandi muri wowe imana yashyizemo impano y'ubuhanzi uzandika filime uzaririmba n'indirimbo izingiza abantu bita izisi ati rero izo ndirimbo uzaziririmbe n'impano imana yaguhaye ntazagira umuntu uguca intege muri izo ndirimbo imana nizizacamo imana ikakugirira neza ati cyakabiri ijambo ryayo uzarikomeza paka all right mbeba mbwira kuri cya kintu nakubaje kijyanye no kuba wambaye gutyo amagambo akuvamo akaba ari amagambo ya gihanuzi amagambo y'imana amagambo yawe yandi tuzi ko ari amagambo umuntu uyavuga abagomba kuba afite ukuntu yambaye adafite tentire afite adafite ayo marinete imana igiye gutoranya ntirebe aho uvuka ntireba niba uva mu ishyamba yirareba ikabona donc hari abantu navuga bameze nk'imishinga y'Imana ku isi ariko abo bantu barahishwe wowe unanamunyuzeho gutya ari kugenda mu muhanda mufata nyine ho ijambo uko bishatse kubera iki umuntu Imana itoranyije iramureka nyine buri wese akaza amufataho ijambo uko abishatse kuba nambaye gutya rero iyi ni imyenda zini drip aya ni amantuza n'amashinete aya ni amantuza n'ibiki byose icya mbere umuntu wa mbere wambonye yarangiza akavuga ati mbeba y'inzungu ndamukunda yambonye nambaye gutyo hari uwambonye mpetse umwana wanjye ndi mu murima ndi kumwe na madamu turi mu guhinga hari uwambonye aha naha ariko indirimbo yanjye akabeba nambaye gutyo ushobora kuba warumvise indirimbo akabeba ukumva ndi kuririmba umwidishyi ariko utazi ko muri jyewe hari ibindi mbitsemo mfite impano zirindwi iyi ni impano ya gatatu hasigaye izindi mpano enye impano ya gatatu ni impano yo kubwiriza impano y'ivugabutumwa n'ubuhanuzi ikindi abantu bagomba kumenya impano yanjye imana yampaye niba tuvuge wenda nje mu ivugabutumwa runaka ku rusengero iwanyu cyangwa se sinemerewe kurya sinemerewe no kunywa
nta nitike nemerewe gufata icyo nshinzwe nukuza mfite ubutumwa age nahawe kuvuga ese bampaye mikoro mani baho umugisha ko mpiye mikoro nari nyibonye nyibabaye nari maze iminsi nyine meze nk'umuntu uri kokera bampaye mikoro ntambutse ubutumwa imana yampaye nditahira gutyo gusa wibuke ko bibiliya ivuga ko abavuga ubutumwa bwiza batungwa nabwo kandi abavuga ubutumwa bwiza bubahwe inshuro ebyiri niko bibiliya ivuga jewe rero uko nahamagawe bibiliya hari umuhanuzi igivuga ngo wasuye umukozi w'imana ariko imana yamubwiye ati nugerayo nturye ngo agezeyo umuhanuzi w'imana aramubwiye ati ariko siyo mana bavuganye nayo ko nanjye tumaze kuvugana nayo icarurye ngo ageze mu nzira intare iramwica abarya nabakira gatike bibiliya irabigena nta kibazo mbifite ariko je simbyemerewe icya kabiri wenda tuvuge wenda nubwo impano yanjye itararambikwaho ibiganza nabankuriye mu mwuka sinagusengera ngo ugire icyuma ngifate oya icyo gihe ndigendera ariko ubyumvise nyine mu mvugo ya kimuntu uravuga uti wahita uvuga uti mbeba y'inzungu buriya yaba yabuze ubwenge ni gute asengera umuntu agakira wenda yarangiza akagenda wenda niba yaramuhaye akamodoka agasiga iyo modoka kandi agiye n'amaguru ye umuhamagaro nyine nuko ubumeze kandi na imana na ishyu genderaho izo ni condition ariko zitangiye vuba nyine urabona ni ikiganiro cya mbere nkoze mwivuga butumwa none se mbeba kuki wenda utari no kugaruka kuri icyo kintu nge ndashaka wenda uvuge ku bantu bakunze gucimanza ku bantu umuntu ushobora kureba ukuntu umuntu yambaye akamucira urubanza ubwo si tuve mu vuga butumwa amaso y'umuntu ukuntu ashobora kureba agacimanza agacira umuntu urubanza kandi umuntu afite ukuntu yitereyemo imbere imyambaro ari ukuntu twayihuza n'ibiri imbere ngiye ku giti cyanjye ukunambaye none se umwambaro ni iki umwambaro nuhisha ubwambure bwacu nta kindi umwambaro maze kandi umwambaro ukunejeje se wogye wanezeza icyangombwa nuko turi mu gihugu kidutegeka kwambara n'umuco wacu kwanza ntabwo udusaba kwiyandarika cyangwa ngo tugende twambaye ubusa uko waba wambaye kose ntabwo mbeba uri gusubiza ikibazo icyo ndi kukubwira nta muntu ushobora kujajinga imyambarire yanjye uko mbyumva cyangwa se uko mbitekereza ndabizi hari umuntu ushobora kureba iki kiganiro akavuga ati mbeba y'inzungu noneho wapi yasaze kuba avuga ijambo y'imana yambaye kuri iyo n'amategeko ariko nanjye namubwira ngo icyama agasara nk'uko nanjye nasaze icya mbere jyewe nambaye bigendanye nyine turi 2021 kandi ngende umuraperi nivuga butumwa ryanjye niba ari usibye ko nyine sindabona umuntu urandambika ikiganza ngambwira ati ca muri murongo bimeze gutya ariko ni tuvuge wenda ngize amahirwe nkaba ndi kuri stage ntangiye kuririmba nkumva imana isimanuriramo ijambo mbere yuko mbaririmbira nzabanza mvuge rya jambo kandi nzaba nambaye iki kiraperi none umuntu akibaza ikintu cya mbere uramutse wifashe ukajya mu itorero singiye kuvuga izina ry'itorero wambaye gutyo si wowe nundi muntu ndavuga muri rusange umuntu w'urubyiruko umusore arifashe kuri iyo drip yawe ku cyumweru bari mu gihe cyo kuramya yinjiyemo gutyo amaso yose ntabwo yamuhindukirira akamureba uzi impamvu amureba se impamvu amureba ni uko urumva hari nyine umuco navuga twakuriyemo mu buryo bw'amadini n'amatorero ariko uzagenda ubibona amatorero menshi n'amadini menshi nuko ahubwo basigaye bambara kubera iterambere si iterambere ni ukuvuga ngo na Yesu ubwe hari ukuntu yacenganganye na se akisubirira i Yerusalemu akajya kubaganira n'abatambyi ushobora kumbona nambaye gutya ariko jyewe mu bwonko bwanjye cyangwa se mu mutima wanjye imana hari amabanga arenga nka miliyoni igihe mfitanye nayo kandi ndahamya ntashidikanya ko igihe kizagera si nkiza ariko igihe kizagera ubu tuvuge wenda bakwambitse kositime nanjye banyambitse gutya sinda wenda nibyo gusenga ntabyo nzi n'ijambo wenda tuvuge ko nzi umurongo umwe muri bibiliya badushyize kwa rubangura hari baduhaye mikoro bati nimubwirize utekereza ko kiriya kivunge cya hariya mu mujyi kizareba nde ahubwo iyo aba winjiraga mu rusengero uko bakurebye imana igakora ku maso y'abashumba bagahita baguha agatuti hariya ukababwiriza
ukababwiriza ugize amahirwe Imana ikaba yaguhaye ibyo kubabwira ukababwiriza ayayaya kuko urumva mugani urumva umuntu yambaye costume nawe ukambara gutyo ukagufita ijambo ry'Imana nubwo twanagenda ukagarara nkagarara twese tukavuga ijambo ry'Imana abantu bose niwe bare dore impamvu bakureba hari igihe amaso yacu cyangwa se mvuga amaso y'umutima hari igihe nyine aba yibereye kuri imyambaro iyo wisanishije nabo bwira ibintu bigenda neza ariko iyibi yamye ukabereka ko nyine ukomeze reka hari nk'ikintu nyine buri kwangiza agatongo abari kureba ex large bibutse ko Mbeba y'inzugu ni mubona avuga ijambo ry'Imana ubwo uraza kuyangana dusubira no muri za gahunda zacu z'abaraperi tuzi zisanzwe muri show nta kibazo no uri mu bantu b'abaraperi mu Rwanda batigeze banywa gasembuye bari soba ijana ku ijana kuko ikintu umwe gisembuye n'ubushera kandi nabwo icyo gihe warasinze 2003 yanywe ubushera arasinda ukora n'amabara ntaraye mu gipimo kwa Budesiana narambona ikirere kigira kiti bimeze bite kandi ari ubushera ubushera uriya nari ari ubusembu uburimo ariko byageze mu masaha 9 za mu gitondo nibuka ko ndi mu gipimo kubunuza kubikenya ari by'amasaka ubwoba ni iki mitamvamo ndara mu giti cyari ruhande mu rugo kubera gusina eh wasinze ubushera darande wa matara yuyi cyane yatari kabisa so na jambo riri muri bibiliya wenda watubwira cyane risanisha n'ibintu bijyanye no gukimanja imanza cyane ku bintu byinshi bitandukanye drip yawe ndakubona dusigaye tubona abantu benshi kubona umujyama yiyambariye ku ka drip kiyo ari kugenda yitambukira hariya cyangwa se umukobwa yambaye ukuntu runaka abona ko ari byiza wenda bimushimishije tugatangira kuvuga ati turi uriya ni indaya atu uriya byararangiye dore ukuntu yambaye dore ibintu yambaye ubundi icyo kintu wewe wenda tugarutse kuri wowe imyambaro cyane ku mukobwa wambaye ukuntu yishakiye za pasura cyangwa se za minera icyo ziba zigutwaye noneho tugarutse kuri Mbeba wa wundi umuvuga butumwa pasura nagiye nagiriwe umugisha madamu wanjye yambara ibirebire ariko muri kamera yanjye cyangwa se muri kamera yanjye umukobwa wiyambitse akikwiza biranyubaka ariko nuwambaye ku buryo yatekerejeho yashoye maye nawe ndabimwubahira kuri jyewe rero ubu nuko ivuga butumwa rigiye gukomeza gutya tuzenguruka isi tumeze gutya hahinduka madrip gusa Haiko ni mana ni dukubita n'udukoti natwe tuzatwambara sibyo hanyuma umurongo rero w'abacamanza abantu baca imanza guca imanza icyo kintu cya si byiza ntabwo ari byiza kuko usomye hano muri Matayo 7:21 Bibiliya yarambwiye ngo umuntu wese umbwira ngo mwami si uzajya mu bwami bw'ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka none se ukora ibyo Imana ishaka ninde ntuzamupimisha ijisho kereka n'ubu ufite imbaraga z'umwuka wera kandi imbaraga z'umwuka wera iyo zikurimo biba biri connecte yunyuzeho gusa gutya no mu muhanda gutya bita binzamo ubuse ni hari abantu bajya banzanira ubutumwa mu muhanda gutya tugahura n'umuntu mu muhanda akahita ambwira ati bimeze gutya kayinata koko ibyo yambwiye nkabibona umwuka w'Imana uri connecte n'abantu b'Imana kubera iki ari umuvuga butumwa wundi merutse kubona yatangiye avuga ubutumwa abwiriza aravuga ngo njyewe we ari kwivuga nyine ko afite imyaka 37 ngo kuba adafite umugore ngo ni ukubera ubukene ngo na amafaranga afite ngo kugira ngo akore ubukwe ngo nabaye afite amafaranga yakora ubukwe nk'abandi ayo ni amagambo yiwe yivugiraga arakomeza avuga ubutumwa ageze inyuma agiye gusoza agiye gusenga aravuga ati atangira guhamagarira abantu avuga wowe wabuze umugore zamuri kiganza wowe wabuze umugabo zamuri kiganza ngo usengere uwo mugore umubone umpamagare kuri telefone ndagusengera uramubona ko kanya noneho njyewe nanjye mpita nshyiramo akantu ko kuhanaliza no gutekereza ndavuga se ko yavuze mbere ko we impamvu atarabikora ari ukubera amafaranga ubu ngubu akaba atangiye kugenda yizeza uriya muntu ureba ngo arabimukorera kubera Imana buriya ntabwo harimo ikintu cyo kuvuguruzanya hari igihe Imana ikwinjiza mu ishuri nk'ishuri nyine tuvuge ishuri ry'ibigeragezo
kubayeho iki ubwabuzima nyine buri struggle uriyo hasi pe ariko imana ikagukoresha ibintu bikomeye mani bu ari gi imana izikanshyira mu wenda tuvuge mu gashuri kuko nange ndabikubwira kuko nagiye gushaka ntankuru kandi nahenda umugabo wo kubihamya imana yankoreye ubukwe mfite ibihumbi bitandatu mu mufuka ndibuka ko niriwe mu muhanda ntwara abagenzi ejo mfite ubukwe kwa gatanu niriwe mu muhanda ariko natwara umugenzi ndibuka ari umugenzi twari tuvuye rebero tugiye mu mugi atazi byawo ihatabize turi kumanuka muri muhanda w'amabuye wo kwisibo ngenda niririmbira indirimbo ya 45 ivuga ngo iby'Imana ikora twageze mu mugi amafaranga ari kunyishyura aya kubishuro nange ntase ubu aha hari umu mama w'amabuye birengaza 200 kwa mutangana hari ngo wandirimbiye ngo numva ndafashijwe nyine hari igihujya mu gashuri gutyo ariko rimwe Imana ikakwibuka. None se wenda nkubwo ngubwo ko we yarazi impamvu yatumye akiringaragu kari amafaranga kuki wenda yumva ko abandi bo ari bubasengere bigacamo kuki atumva ko nabo wenda byashobora kuba ari amafaranga. Oya. Oya oya oya. Hari udaru hari igihe nigeze nchanya bisindo 2014. Haza kana k'imyaka ine. Mu hara mu karompwe neza. Kaza kirukanga. Karansuhuza kahita kambwira ngo mvuka ni Imana ivukanye nawe Imana ivuge gucya umwana tamureba ariko ubu ibyo yambwiye uwo mwana w'imyaka ine ubu nibwo mbibona we nyine urumva ni umukene nicyo gituma ndashaka ahubwo kandi ubu wasanga ari abantu bamunyeze kuba atafite umugore oya kuba akennye akaba nta adafite Oyena wenda baba bana ariko twegwe impamvu bikubaje ni kubyanye nivuga butumwa. Baravuga ngo umuntu wivuga butumwa arije ashobora kukubwira ibintu akakumvisha bitangaza ariko na wazi reality yabyo. Ahubwo icyo nemera cyo nuko bibiri iravuga ngo buryo iyo uri umuvuga butumwa ariko ufite umuryango ufite umudamu biragufasha. Bitewe naho ugenda winjira niki n'intambara ugenda ubona aho ngaho muri byogori nahe biragufasha. Ariko uwo mwene data ntabwo iyo interview nayibonye ahumure imana ni umutunzi w'imbabazi kandi ifite nibifatika ubukwe noneho muri iki gihe cya covid ibihumbi ijana bikora ubukwe hariye ni kuri promotion bikora ubukwe nahumure urumva kandi namubwira yuko hari igihe ushobora kuvuga ngo ndakenye niyo mpamvu ntarashaka umugore ariko imana we yareba ikabona wenda wowe uri kwirwanirira ku rundi ruhande uzazana azagufata kumanike mu giti cy'avoka ejo mu gitondo nawe bakujyane imageragere ikabishyizemo agapose kugira ngo icyo gihu cyose kibanze cyeyukeho izagukorere ibintu nyine bituma abantu bavuga baturiya muntu koko yasenze imana karako ngako gatoya wenda bitewe n'ubusobanuro bwawe turabyumvije none dutse nk'abasoreza kuri kukantu kajyanye n'urubyiruko ama drip ibintu bigezweho ama hip hop ama rap mbese ibintu byose bigezweho nibijyanye n'Imana kubera icyo abantu basenga cyane cyane abanyamadini batajya ba modernize ibintu ngo bijyane n'igihe n'urugero mu rusengero bakaba bazi ngo muri uru rusengero kugira ngo dukurure n'urubyiruko ruze mu rusengero tugomba kujya dushaka abantu bameze nka Mbeba y'inzungu bakajya baza kubwiriza bambaye zino drip urumva kuko igihe cyose protocole niguma ari ya yindi ya kera hari abantu bazajya bava mu rusengero kuko bazajya bumva batahisanga uzasanga umuntu mu myenda yambara nta mwenda n'umwe afite ushobora kujya mu rusengero ari nk'iyo ngiyo gusa akavuga ati sinajya mu rusengero nambaye iki gipira kingana gutya n'iyi drip imeze gutya ariko mu rusengero nibavuga bati reka dushyireho strategy yo kugira ngo nabariya bajye baza bumva ijambo ry'Imana icyo kintu uracyumva gute ahubwo icyo kintu cyaratinze rwose ariko ndizera ko jyewe ubwa mbere mbwirije gutya nyine mbaye Mbeba y'inzungu optimistic peace peace intercontinental ndizera ko mu gihe kizaza zanjya kumva numva ga telefone karasoni gatingwin bapfa kunyemerera yuko ntari burye ntari bumwe nta nitike yabo ndi bufate ndabyishakira ubundi nza Yesu ujye muvuge kandi muvuge mu buryo bwiza buriya ushobora kumpenda uvuga uti ndaguhaye angahe ariko naza kumva umuhamagaro wanjye
Imana igakora icyo yagambiriye gukora. Igihe kizagera rero bigende bihinduka. Buri munsi buri munsi buri munsi. Ubu se waruzi ko byibura nyine sibye ko navuga ko buriya n'igihugu kigira umuco kandi ishyanga ritagira umuco riracika. Biranyine no mu rusengero habari mu muco waho. Sibye ko si zose buri rusengero rugenda rugira umwihariko warwo. Ubwo Mbeba seze nimba hari kindi ubundi tubwire kwanza lebo yawe yo bimbiyagaze gute kuza kuri no munota indirimbo muteganya gusohora ni iyihe lebo mbo lebo navuga ko ubu nta lebo ndimo njye narigeze mbivuga ndaravuze ngo nimbona lebo cyangwa se lebo je ntabwo bizaba gutya mu magambo gutya oya bizaba official nzayica mu itangazamakuru nzasinya kugeza ubu turi kuvugana nta lebo ndimo ntayo mbarizwamo ahubwo nkuko nabivuze je ibihangano byanjye nka 90% bikorwa n'umuntu undeba gutya mu kiganiro akavuga ati Mbeba y'inzungu mumuze na Mbeba y'inzungu buri indirimbo ya mbere isi none se ni gute kandi duherutse kukubona muri ni TB music TB music TB music kontra yayo n'ubu ndayifite muri telefone yanjye ariko hari buriya kontra nyine hari ibintu uruhande rumwe ruba rugomba kumvikanaho n'urundi hari rero nk'ibintu nka bitatu cyangwa se bibiri nabasabye ko byajyamo sibye ko nta bibonyemo ngira ngo niba mwarabibonye mu misi ishize basinyishije abandi bahanzi babahanga kabisa nkunda ewana congratulations kabisa imana ibaho umugisha nange rero ndi hano kandi ndizera ko lebo nzayibona nzabona nabatera nkunga niba umuntu ashobora kunkoreshereza indirimbo ku mafaranga runaka ariko yambonye gutya mu kiganiro nanashimira buri muntu wese burangira abantu giye binkora mutima bamba ndi ku mutima wabo nabo bakaba nibyo ni wa mugisha w'iteka bivuze ko ubu ngubu tutazongera kukubona wambaye ingofero cyangwa umupira wa TV music nzawambara TV music kuko ni umwambaro nyine sibyo kandi ndanabashimira baramfashije kandi n'ubu ngubu nubwo umuyobozi wayo nyine urumva nyine hari uruhande noneho yagiyeho biri official ariko ibyo aribyo byose turavugana ni imfura y'u Rwanda niko navuga imana igiye baho umugisha kandi ibikorwa byayo izabyagure nange ejo uzajya kubona ubone umugisha w'uwiteka noneho natangiye kuvuga Yesu Mbeba reka tugushimire cyane rero imana iguhe umugisha murakoze cyane amen.